Muraho mwese ubasha gukurikirana videwo zanjye nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe. Channel yanjye ni Lahoskia, nkaba ngushishikariza kuba wakora kuri subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comments, byanshimisha cyane. Ndashimira abantu bose mwese munkurikirana, muri abantu beza nanjye ndabakunda. Reka dushime Imana. Imana data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana y'ukuri. Uri Imana yo kubamirwa, uri Imana yo gusengwa, Imana yo gusingizwa, wowe waremye ibiti, urema ibyatsi, urema umusenyi wo mu nyanja, urema amazi, urema igitaka, urema buri kimwe cyose waremye ku isi gifite imbaraga z'ubudahangarwa, n'icyo zafasha umuntu ubishyiremo imbaraga z'igisagirane kugira ngo bizafashe ikiremwa muntu niyasingizwe. Imana ishobora byose yo mu gihugu cyo mu ijuru. Mana ushimwe wowe ukiza abantu, ukabakiza imyuka mibi, ukabakiza abadayimoni b'abarozi baba babaroze, ukabakiza n'izindi ndwara zose zitandukanye, ukabakiza ibiboneka n'ibitaboneka, nihasingizwe iyo Mana ishobora byose. Uyu munsi turiga ku musenyi wo mu nyanja. Ubushize nabigishije uburyo ushobora kwivura ukoresheje ku musenyi uyu usanzwe uri ku musozi ubutaka, uburyo ushobora kwivura indwara z'amarozi ukaba wagira gute ugakira. Ubu rero ndashaka mbasobanurire uburyo ushobora kwivura indwara z'amarozi ukoresheje umusenyi wo mu nyanja wo mu mazi. Wowe ufite ikibazo cyo cy'inzu irozwe, inzu waba uyirimo ukaba nta cyiza na kimwe ari inyatsi gusa, ahubwo ni icyiza wari ufite kigashira. Hari amazu arozwe mu buryo cyangwa inzu zirozwe mugahora imiryango igahora mu ntambara zidashira. Wowe ukeneye ko umurozi aza inzu yawe akayibura agasanga ari inyanja. Wowe warozwe inyatsi, amazi adatemba, lake cyangwa oseye, sibyo? Niyo mazi ndi kuvuga, naho amazi atemba bubiretse. Noneho rero tugiye kugendera hamwe. Wowe ukeneye ko umurozi aza kukuroga nijoro agasanga akabura inzu yawe, akabona hahandi hari inzu hahindutse ikiyaga kandi akaba atagikandagiramo agasubirayo, ibyo nkubwira ni ukuri. Genda mu mazi, wuname ufate ku mucanga wo mu mazi, wuname uwuyore umucanga ushire mu kintu cyawe. Mbere yo kuwuyora banza ubwire Imana, Mana ni wowe waremye iki kiyaga, ni wowe waremye aya mazi, ni wowe waremye umusenyi urimo munsi. Mana nta kintu na kimwe waremye kidafite imbaraga zawe, zidafite n'icyo zadufasha byadufasha ku isi. Nje gufata uno musenyi Mana waremesheje ibiganza byawe, abarozi baranzengereje iwanjye, ngiye kuwukoresha mu rugo rwanjye. Uriya murozi uza awanga wanga yinjira mu nzu yawe, ajyaza nk'uko kino kiyaga nkireba, ajya gera iwanjye asanga inzu yanjye ari ikiyaga, ntazongere kubona inzu yanjye ukundi. Mana ushire iryo sezerano, yora uwo musenyi uwushire mu kintu wazanye. Turikumvikana? Buri uriya musenyi mubona uba mu nyanja ni umuti uba kuri lake, ni umuti nshuti zanjye, ni umuti, nibyo bintu ndi kukubwira. Ukafata wa mucanga ukawuzana no mu rugo, ukawufata ukawuzengurutsa inzu yawe, umena nyine gutya uvuga, nshuti yanjye, uru rurimi Imana yaduhaye ni rwiza, ni narubi, rurarema, rurica, ruraroga, rurakiza. Ntabwo Yesu yigeze akiza atavuze, nta kintu yigeze akora cy'igitangaza atavuze. Yahumuye impumyi akoresheje igitaka amusiga mu maso, aravuga ati humuka reba. Umuntu atarareba kuvuga ngo ibyo Imana yaremye nk'uko yabiremesheje nabyo ijambo Imana ikavuga ati nihabeho, iryo jambo ryawe rirarimo bikuru. Ufite ukwizera wanasenze Imana, nta kindi Imana iragufasha. Nshuti zanjye, icya mbere ni ukwizera. Nutizera ufite ikibazo gikomeye cyane, na Yesu aravuga ati hahirwa abizera batabonye. Uko niko kuri. Noneho rero zana wa mucanga uzengurutse inzu yawe, usuka nyine uzenguruka inzu yawe, usuka hasi ugenda ufuka. Mana
uwo murozi nagera hano inzu yanjye ntayibone asange ari umugezi asange ari ikiyaga asange ari ikiyaga mana sinshaka ko uyu murozi akomeza akinira urugo rwanjye nurangiza usuke nimba ufite na krotiri igipangu usuke no ku gipangu cyawe ntabwo ngo utumye sekanti kiro ya mucanga mama papa sikutume sekanti kiro ya mucanga nago bisaba umucanga mwinshi uri busuke ni muke ugenda nyine ugenda duce usuka nurangiza uwiceceke wende yako uombe Mungu wako usenge imana yawe utuze uryame uwo murozi naza juba rishakose akazi babuze akazi nisa y'abandi baryama bo baba bari muri sirikirasiyo njo kazi banenda mucanga mu kiya kazi araza inzu ya wayibure full stop icyo turarangije wigisuzugura wigisuzugura cyo kitunayisha wowe ufite ikibazo inzu mubamo yenda utarayimukiramo mwari wari ufite uburyo ubayeho neza ukabona gahunda zawe zose ziragenda ariko iyo nzu yimukiyemo bala maisha yote nafungwa ukagira ngo ya nzu irimo ingufuri banifunga byako byote bakaenda tupa mu nyanja nibyo kama ulikuwa mukazi banakufukuza mukazi nimba wari uri mukazi barakwirukanye nimba wari ufite naho wirirwa wabonaga n'igihumbi urahagera ugasanga n'imyangaro gusa wataha mu nzu una amani abana barashikagurika munasamba mwe bote iki shuti yanjye ngiye kugwereza umuti info pour tout iyo migisha yawe zanza muke kuko hari n'abantu inzu igihuri kuyubaka abarozi baza bagahambamo ibintu iyo babihambyemo wowe ukayimukira mutabizi ugasimanta ukagikora iki shuti yanjye ndakubwiza ukuri biterwa n'ibyo agukeneyeho nimba ari ukuvuga ati nimuzabona amahoro mu iyi nzu mujye mukomeza imigisha yawe yose uzakene usaba uwo wimye ngo yaribagiwe ha utarinjira mu iyo nzu wari ufite imigisha wakora ibintu byose bikaza waca hano ibintu bikaza ibintu byose ni salama unaingia tu mwele nyumba unakuwa papa krizere unakuwa mama krizere mbese ni wese bibazo niwe nyirabibazo nshuti yanjye inzu nkizo zirahari kuko nubwo wajya kwivuza ikibazo kiri mu nzu ntabwo ukira urivuza ariko kuko utaha muri ya nzu amahoro rero nimba buze mu nzu yawe ntacyagenda ngiye kuguhereza umuti genda ujye kuyora umusenyi wo mu nyanja wo mu mazi wo mu nyanja wo muri lake mu kiyaga nuwuzana ufate n'isukari gutye uyore isukari ujya kumbaza ngo ni brown sugar cyangwa ni white sugar isukari yose ivuze sa no musenye uterekaho zani isukari uyore gutya mu kigaza cyangwa inusu ari kuyoza intoki zawe wowe kujya gufatisha shinguru gusuka ngo ndi kukubwira yoza intoki zawe nimba ari isukari nimba ari inusu uyishire mu kintu uyiyore gutya usuke muri wa musenyi ubivange ndi kuvuga isukari ubivange nurangiza kuvanga suka mu nzu yawe yose ndi kubabwiza ukuri ibyo bahambye mu mazu yanyu mujya mwumva nkaho bizavamo gute ariko ibinetrariza amarozi bibari simple nkuko nawe ibyo yahambye aho mu nzu yawe is simple ariko bikakwangaza kanyiza ubuzima bwawe totalema nimba tugenda ubikoze nimugoroba mwese mugiye kujya kuryama gerageza ahantu hose uzi ko hari hasi hose hasukiye isukari no cyane turukumvikana mwese mujye kuryama nimurangiza kujya kuryama nibucya mu gitondo fata umukubuzo kuburi mbere yo kubikora vuga narabwiye mujye muvuga ururimi rwanyu rufite imbaraga imana yabahaye ubona inzu utarayimukiramo wari umeze neza wayimukiramo ibibazo bikavuka ikibazo kiri mu nzu warangiza mukaryama mu gitondo kubura wa ibyo waraje usigno munsi y'igitanda nabivuze munsi y'igitanda naho sukamo nakubwiye hose inzu yawe yose yisukemo isukari n'ikintu umusenyi wo mu nyanja
mu gukubura uhere mu nguni ukubura usohora usohora vuga mana sohoye buri kimwe baba barataye mu nzu yanjye kimbuza imigisha kimbuza ibyanjye byose kuba bizima icyiza nari mfite cyose cyamvuyeho kigaruke ibyo bataye mu nzu byose biteshwa agaciro mu izina ryawe Yesu tosha bucafu ya shetani n'abarozi tosha inji katika jina la Yesu inzu n'uyu ufite wa munyu w'amabuye fata wa munyu w'amabuye shira mu mazi ukoropa inzu yawe shuti yanjye tafanyikiwa bale barozi bihaye akazi ko kwangiza ubuzima bw'abantu bakome kwa jina la Yesu misi ko sindi inshuti y'abarozi wowe umurozi yaba barozi bampamagara ukomporeza iki nimero yanjye ukomporeza iki nimero yanjye sina usiano na barozi hata nusurobo hata kadomo ntawe giye mbakunda kubera imirimo mibi mugira ndihera abantu imiti iyo natowa inje maze urebe imigisha wewe walikuwa ishafukuza ku kazi tapi tunapata kazi ya mzuri kazi kisa kaleta kaza jia nini bya bizingo wari ufite mu nzu birisha kutoka ako nimba wari ufite aho wirirwa ucuruza bitu binakuya mzuri wa ucuruza nawe nguhereza agaseka genda ushake wa munyu wa mabuye mvuga munyu wa mabuye uraufata warawushira ku ruri mu gasanga numunyu yuteka umunyu kuko ubuturutse ku musozi ukaza ari originale n'imbaraga zawo karemano ururema shuti yanjye uri amunyu mvuga urarema hanyuma ugafata ucuruza ugafata uwo munyu w'amabuye yemba shaka mbafashe kuko nzabihemberwa n'Uwiteka Imana ihoraho barozi ugasanga umuntu aje kukugura kumbaje gusuka ibintu aho ucururiza kugira abakiriya bose bagende kamata cyumvi ya majiwe mama tia mumai shira mbabarere ngiri giswahili cyinshi noneho hari n'abamamagara ngo igiswahili harabavuze igiswahili sinakumvishije fata wa munyu wa mabuye hari n'abandi babashuti banjye babaswa babakongomani babakeneye kubyumva nabo ariko sinabishobora ndavuga mu kinyarwanda subira mu giswahili biba bigoranye fata umunyu wa mabuye ushire mu mazi nurangiza amabuye yose yashonze ntabwo ushiremo mwinshi kukurakora uyo rutya terera mu mazi ukareka yose agashongera mu gakoropa aho hantu ukorera yindi kubafasha ugakoropa aho hantu ukorera ugasohora towa bucafu inji abakiriya baza ukabura icyubaha cyangwa amazu yabuze abapangayi fata uwo munyu w'amabuye ushiremo ukorope usohore hanze amazu ahita abona aba clear baba yarozi ugasanga inzu imaze imyaka ibiri itatu ngo ntibona abakira uwayi gute koropesha umunyu w'amabuye tayisha ubwo narangije kukubwira wowe inzu zananiye nk'ubu buryo icyo kivuyeho tugiye ku kindi wowe ufite ikibazo imyiryane mu mazu ntambara z'imiryango intambara z'imiryango intambara ndi kubabwira umugabo akiri mwe ba muri hanze y'urugo turukumvikana hanze y'urugo rwanyu sheri shushu sweetheart mezute uko mnangalia na tu macho ya muzuri munacheka munongea muzuri mwingie tu mu nyumba kubera ko inzu irozwe nshuti zanjye kubera ko inzu irozwe bora naza kwangalia hanze yabonaga uri umugore umukwiye aranza atangiriye kukureba ku gitsinsino igitsinsino ko mbona gifite amagaragamba hino mbabwira niko kuri uyu mugore ko nabonaga afite amabuno ameze aresha yose kubu ntangiye kubona ibuno rimwe rihengana umugore namuzanye inteko ibi ni ibiki yahindukira yaseka ko mbona iki kigore kimeze nk'ikinyamaswa turukumvikana umugabo muri hanze ari kukubona ko nta kibazo uwo yashatse niwe mwagera mu nzu akajya kubona ikindi kiremo akajya abona uri ikindi kinyamaswa atazi cyangwa uwo mugore noneho nawe umugore ntabwo biba ku muntu umwe nawe umugore wawe w'umugabo kisa ubwana w'ubwana ni biolewana yahe kabisa
naribeshe naribeshe aha naribeshe uyu bara singi oli wanaye niko naona kitsinsu ne yakina pengama niko naona tiko deforme uyu bwana hani staili nize iko taize yenu nitafutaza bwana niko ataka bwana wa ifi urukumva ibitekerezo bibi inzirozwe muhora mu ntekerezo mbi gusa ugasanga umugore urukundo rwamukamutsemo kandi iyo ukunda umuntu nta kibi kiwubona shenge ubona gusa byote ni bamuzuri vraiment unaangalia mwana pena tena pali kuna kichwa saa ngunguli ya basoda hautaiona nakota sio ki kya gitwa bandi bareba ko gihengamye wo kuno no ewana kikonyololo vraiment ya kuroka kwa iyo bwana njoo umugabo yareba umugore ati sunona marikia marikia uyu niwe mugore koko nashatse ariko iyo muri mu nzirozwe buri wese atekereza undi ibibi gusa icyo kivuye ku mugore n'umugabo kubana abana ntibumva la tete des enfants abasikiye ibico bikoyemo majiwe wenza nira kira kintu mtoto anakuangana na kubeyula so kuvuga ntiyakumvishije yakumvishije abana bakabibirara ndi kukubwira imiryango myinshi yangijwe n'abarozi ibyo bagiye bahamba bakome kwa jina la Yesu Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibona ibyo nkora igirengera ubuzima bwanjye aba barozi ntacyo muzantwara tarifani umurashaka kubonana nanjye mutanitoa wapi sina uhusiano na barozi mi abana ntibumve kubera ibintu bihambye mu nzu abana wibyariye bakagusuzugura akana gato n'agato ukabona katangiye kuzamura ibitugu kibaza nk'aka gakakazamo ibitugu nzakageza he ni urubyaro rwawe nturi burujugunye urakomeza uhanganira yemwe bana yemwe ushoboye ufite imbaraga ni ugukubita inzu igahoramo intambara y'inkoni umugore agakubitwa abana bagakubitwa urukumvikana papa yamara kugenda yabakubise umugore nawe akinjira mu bana agakubita abana ntibumva ari namwe muraroze yanzu uko muyinjiyemo amajwi ati kubita abana nabo ati uyu si mama wagira ngo yaradutoraguye mbese mugahora mu majwi mabi gusa ntacyo amaze uyu mubyeyi iki sozogora musuzugure mukube na zero umureke mane amaterime y'abana baje mbese abarozi bamaze kwangiza abana papati ugasanga inzu muhora mu ntambara zidashira hari n'ikindi giti nzababwira iyo ugiteye mu rugo rwawe intambara zihoraho mu rugo abaturanyi bagahora babashungera bikarangira umugabo w'urwo rugo apfuye kubera iki umuzi w'icyo giti uba ugeze mu nzu niyo tuvuga urugero umugabo ntawe ni umugore uri kurera abana birangira uwo mubyeyi apfuye video iri bukurikire ndabaha icyo giti muhagarike abazimu icyo giti gifite imyuka mibi genda mu nyanja cyangwa mu kiyaga ufate wa musenyi nufata uzusuke mu nzu yawe ndikuwegura umusenyi wo mu mazi ufite imbaraga zihagarika imyuka mibi y'abarozi genda ujye gufata uwo musenyi wo ku nyanja numara kuwubona cyangwa mu kiyaga nababwiye mushake umusenyi w'amazi adatemba wijya ku mugezi utemba tengo yavuze ngo amazi ra umusenyi usenya ari umusenyi acha ni zolei tajifanya metre kumenya biko byako nimukaje munsobanuza ibintu bita nge byo navuze bikurikiza ibindi mbaza uri kuvumbura binakubona zano umusenyi usuke mu nzu yose nimba mvuze usuke mu nzu yose ubwo urajya gusuka munsi y'igitanda ngo hoya ngo buretse ngo munsi y'igitanda ngo nshuti yanjye mujye mushira ukubute mwivure kuko jyewe Roza nimba ntanze umusanzu wanjye hano ukananirwa kwivura ngo kumpamagara ngo mbone jyewe ntago ndi bujye wa kubigukorera wabyikoreye kubyo mvuga ntagutumye mu bapfumu kujya kupfumura ura musenye ntimwoga munyuramo mwinjira mu kivu muri gutambagira mugira mute no mu yandi mazi aba ari hanze no mu nyanja uzanye ukarogora inzu yawe mukabaho neza izo ntambara ngaho umugabo aragutayaragurutse kumbe inzu iraroze nyumbi na rogo
ikintu cyo kuzana umusenyi usuke mu nzu yawe yose, mu nzu yawe yose. Nurangiza uryame, ni bucya mu gitondo ukubure, kubure umusenyi uwusohore hanze, ujugunye mu iyarara. Ariko byose ubivuga usenga, uvuga iby'Imana, ko ukeneye ko Imana igukorera. Bwacya mu gitondo kubura mu izina rya Yesu, ukomesha katika jina la Yesu imyuka mibi, natowa bucafu, mwese murahumeka, ntawongera gutuka undi, mbese umwuka mwiza uraza, maze mugasenga, warangiza gusohora hanze, shaka amazi y'umunyu ukoropa. Urangiza gukoropa, inzu irahita yitamurura. Nawe ubwawe uraba uri mu nzu gutya, erega inzu iroze iyo yinjiye, murabyumva nshuti yanjye. Inzu irozwe ni uko mutabizi, inzu irozwe iyo yinjiyemo gutya, urabyumva, haba ari zimwe izindi mbaraga. Ubu byumva ko nta n'amahoro ufite, ubu byumva ko uhangayitse, turikumvikana. Bikore gutyo, nurangiza ukorope inzu yawe, irahita itamuruka. Musenge, yewe ndashaka mwitoze gusenga, mujye mukunda Imana, mujye musenga Imana. Ibyo mbabwira ntabwo byaremwe na shitani, ntibyaremwe na soko wanyu cyangwa sogokuru wawe, byaremwe n'Uwiteka. Rero iyo Mana mujye muyisingize, nimba iguhaye amahoro ikoresheje ibyo yaremesheje ibiganza byayo, ujye wibuka, ugire umutima wo gusingiza Imana. Ntukabe wa mwana ukunda gusabiriza gusa, utibuka ibyiza Imana yagukoreye, uyisingize. Nusingiza Imana, Imana irakunezererwa, iguhe n'ibindi, ikabiguhera ubuntu. Weho kuba umwana w'ingayi uhora mu maganya, mu maganya. Eske wowe uhora mu maganya, nta byiza Imana yagukoreye byatuma watu ugashingiza Imana? Mukajya muba abana basabiriza imbere y'Uwiteka, basabiriza gusa, badashima, batanyurwa. Imana ikunda gushima, kunyurwa. Ibindi ikabiguhera ubuntu nta kiguzi. Sibyo? Twagiye, icyo kivuyeho. Inzu irahita itamuruka, ntimwongera gushwana, abana barumva. Tukivuyeho tugiye ku kindi. Wowe rero ufite ikibazo cy'inyatsi. Inyatsi, ndi kukubwira inyatsi. Unakatapa inyatsi muri kumwe. Unakata nta cyiza na kimwe wifitiye. Uvugishije umuntu toka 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 toka, uri nawe. Utashye mu nzu yawe dekada, hauna amani. Bitu byote ni impossible. Ibintu byose ni impossible. Ku kazi nta numwe mwumvikana. Uko damusambaza, nubwo waseka ukereka abantu sina probleme na bantu banduku, ugaseka namara bakayabona. Ndyarya uko bimeze, isi nuko imeze. Ukagerageza kwera imbuto mu mutima wawe, ukaba usi nta muntu nigeze mpemukira, n'uyu nyanga sinamuhemukiye. Wakataha inyatsi, wajya kudepoza ha, wajya ahangaha. Ibintu hari abantu baziritswe, nshuti yanjye, hari abantu bafite ijambo inyatsi. Nongere mbisubiremo, ijambo inyatsi. Nubwo yenda waba ufite na uri n'umuyobozi uyobora, abo uyobora ni intambara, baraguhiga, turamufungisha dute? Kandi urabayobora, unakatapa, banakatapa, wahindukira bakuriho, bari kugushakaho copy paste, umutwe wawe ubone muri gereza. Waba uri mu kazi, turagukura mu kazi gute? Niyo manama abahari. Waba uri gucuruza, ntibigenda. Waba uri kasaha, mbese n'icyangiro kiba kirimo inyatsi biki? Ijambo inyatsi kibikubiyemo igifungo cy'ubuzima bwawe bwose. Muroza aba yaravuze ati ngo uroze inyatsi, ntihazagire n'ikintu kimwe na kimwe. Maisha yako yote mimi nayifunga, nayifunga, nayifungurura. Yarangiza akajya kujugunya he? Mu kivu cyangwa mu nyanja. Tupa maisha yako apa, urafunzwe nk'uko ibi bintu njugunye bitazava nawe mu maisha yako. Cyupu nyatsi takuwa apa tu. Nubwo ufite miri, icyo gihe yarabikoze, yenda uri umu miliyarideri, bitayisha uko zero franga. Nshuti zanjye, inyatsi franga zote zinakwishakako. Ndi kukubwira amafaranga anyura hano, franga zote zinayisha. Wakora business gashya, wanyura ahangaha, wagura amamodoka gashya, wakata ahangaha, byose binaribika. Wanyura ahangaha, ninde bambuye ni wowe, ninde bibye ni wowe, ninde
inyatsi urabizi ariko inyatsi gukuraho buri kimwe cyiza cyose kikagenda unabakiye uko kiri 00 fra mbese imbura mukuru meshako yote banayaribisha kuvuga baba baratongere barenda barabishingura he mu mazi ari amazi ureba adatemba abafite imbaraga barozi barabikoresha bajya kwangiza abantu na n'umuti ubamo twagiye rero ijambo inyatsi we meshako none iko mu nyatsi franga kugira wunguke ahubwo ziri kugenda franga zinaenda iyo kubwira ibyo uri bukoreshe kirayisirayisi bigufashe ijambo inyatsi ushobora kuba waragiye mu masengesho bakakubwira ngo bakuroze inyatsi hari n'abaturumbuka bakajya mu bapfumu ariko narababujije ujya ku mupfumu usohoka inzu yawe ukandagira ku muti ukarinda ugera mu iyo nzu irimo za nyabingi noneho usohoka n'ibindi bakakubwira ngo ni inyatsi ijambo inyatsi noneho mu masengesho barabikubwira ntibanabigusengera ngo biveho hari abanyasengesho bagira impano zo kubona ibibi bakabikubwira noneho ugasarira rimwe shuti yanjye ntufite imbaraga zo kubyikuraho ukagendana nabyo sasa ugasara ugaturubura umutwe usibye imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yavuga uti ndakorohereje basi ntusare kagenda basi korohereza kageze akazabigukiza ariko yandi uyu munsi impamvu nyumvishije ni imana yandi ishatse ngo izo nyatsi zikuveho zakuzengereje wabaye nk'umusazi genda ureba amazi y'inyanja cyangwa ikiyaga lak ugende uyore ku musenyi uza nurangiza genda ujye gushaka rosemary indabyo za rosemary nimba uzashaka rosemary ukazitera iwawe ugategereza igihe zizarabiriza rosemary sinzi nimba uri kunyumva rosemary cyangwa romari ishusho yayo ngiye abenshi barabyitiranya na te ntago ari te ibifite ukwayisa rosemary ni iyi ngiyi mvuze indabyo zayo ntago ngo utumye turiya tunani turiya tubabihoya ngutumye indabyo za rosemary ukazisoroma ukavanga inyatsi kugira uzikire bafumu baraza kukukura franga abapfumu bashaka kukurya amafaranga nshuti yanjye banakukula franga leo unarudiye banakula zingine utabauliza hari uwagiye kubwira umupfumu ngo ngarurire ibyanyu ibyonyine ubumutinya ko yagushiramo n'ibindi none ngiye kugwereza umuti kirayisirayisi tu ibintu byoroheje gutya bizarawu ole kwako birakureba bakerana nyatsi zako ugenda ujye gushaka umusenyi ushakishe indabyo za rosemary na zina bikweretse ushakishe na karefu utu turungo dufite imbaraga z'umwimerere Imana yaturemanye tuvura ibintu byinshi dutera n'igikundiro dutera iki ni twiza ibintu ndi kukubwira inyatsi zikuvaho shuti yanjye atari inyatsi zaye nuko baragiye bakabihamba mu makaburi yashaje cyangwa bakabihamba iyo mu nyanja niyo hantu bangiririza ubuzima bw'abantu kenshi ndi kukubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uraba muzima turukumvikana uraba muzima izo nyatsi zose ziteshwa agaciro katika jina la Yesu aba barozi b'inyatsi bangije ubuzima bw'abantu imiryango yangiritse ndabahagaritse mu izina rya Yesu yo njye gushaka izo ziri ya karefuru zino nubibona umusenyi indabyo za rosemary iyi karefuru ubifishire hamwe usye ubisye shuti yanjye ubisye nurangiza kubisya ako gafu ubonye ujyubyoka shuti yanjye ujyubyoka ushira mu mazi uko boga umuti ubanza ukoga warangiza koga ukajya gufata rero ugafata nka 5 litre ukayishyiramo uwo muti cyangwa 3 litre ugahera mu mutwe ugasukamo ukoga bikagera hasi uvuga ariko ibyo ushaka bikuveho bikakuvaho uvuga usuka hamazi uvuga katika jina la Yesu komesha pepu za giza za shetani zote zikutoke hanyuma urebe uburyo uruhuka ubyende ubikore nk'icyumweru kimwe kugira ngo rudusigisigi tukuveho
nimukajye mugira ubunebwe bwo kwivura kuko mba nabahaye umuti for free. Ibyo nyine minasema hari abantu bamaze gukreya ubuvuzi bw'amagambo uvuga kandi bakavura abantu bagakira mbese bo ariko ngiye narabakunze kuko nimba jyewe mbasha kugira ubutwaro bwo kubahereza umuti gutya byoroheje mu neza mu magambo meza amafaranga mbasabye ariko hari abandi b'abakrizeri bambaye besha kreye kazi hari benshi batabasha kubona ama video yanjye ubwo umugisha uwo muntu nawe akoze business imiryango yirya kubera aka karimi rose yavuze nawe basi ajya aca abantu amafaranga make kuko nanjye ntago mba naguciye amafaranga nshuti yanjye sibyo umpamagara ukambwira kora business yawe ariko ujye ushiremo ubumuntu sirombe franga z'umurengera kuko nanjye mba nabivuze for free nawe ujye ushiremo imiyaga basi ujye ushiremo imiyaga ufasha abantu ujye ugira umutima ufasha nabavuzi nabo birabafasha n'abasiga babikoresha namwe rero wumashije kumva ukagira amahere ukabyumva nta kiguzi genda wivure genda ubwire mugenzi wawe mwivure umeregwe neza musenga imana mudafite imisonga y'abarozi urakoze cyane rero wabasha kumva video yanjye urakoze cyane imana iguye mugisha urakoze